Reka dukomoze kuri equipe ya Sport. Equipe ya Sport iri mu biganiro n'ikipe bashobora gukina mu kwezi kwa karindwi mu matariki iyo hagati. Ni equipe ishobora kuza hano ikaba yakina na Rayon Sport. Ibyayanga simbizi, hari indi kipe iri mu biganiro na Murera, ndaza kubabwira mu kiganiro ishobora kuza gutera match na Rayon Sport. Icyo namenye nuko iyi kipe ishobora kuzamara gukina na Rayon Sport igahita ikina na APR Football Club. Ni ikintu maze cyangwa se Rayon Sport iri mu biganiro niyo kipe bari kumvikana utuntu tumwe na tumwe ndaza kuba nagarukaho. Uwitwa Ayabonga Rebitsa aragera mu Rwanda tariki 23 z'uku kwezi kwa gatandatu. Umutoza wa Rayon Sport nawe turaza kureba ngo arahagera ryari. Indi ngingo nyamukuru muri Rayon Sport, imyitozo, abakozi ba Sport babamenyesheje ko imyitozo iratangira mu gihe kitarenze iminsi 6. Turaza kureba ngo imyitozo iratangira ryari, baratangira nabahe bakinyi, bimeze bite. Ikindi ndaza kubabwira Rayon Sport amafaranga mu nama bakoze, abagabo batandukanye mu nama bakoze, amafaranga bateguye bazakoresha Lokiritoma muri uyu mwaka yose ndayafite, ndetse naho ayo mafaranga azava. Turetse bya Rayon Sport Day, hari ahandi hantu Rayon Sport iri kubara izakura amafaranga. Uti ni hehe? Rayon Sport bapanze miliyoni zingahe bazakoresha Lokiritoma. Ibyo ngibyo ndaza kuba nabikomozaho. Azizi Basane, uti bimeze bite? Rayon Sport bari kuyihereza amafaranga kugira ngo isese amasezerano na Azizi Basane. Rayon Sport yayanze. Uti nangahe? Ibyo byingo ndabifite. Uwitwa Gwaka Claude yagiye muri equipe y'abagore. Ibintu birakomeye. Equipe ya Sport bana we mfuta makuru. Equipe ya Sport umutoza uyu mutoza Family TV, Rayon Sport yamubwiye gushaka umutoza w'umunya-Tunisia uzamwungiriza. Uyu mutoza Family TV akaba yarabuze umutoza mu gihugu cya Tunisia. Umutoza bari gushaka umutoza w'umunyarwanda ushobora kugira gute kuba yakungiriza Family TV. Uti uwo mutoza ninde? Bigeze bite? Uwitwa Gwaka Claude hari impamvu kuba yagira gute kuba yakungiriza Family TV byagoranye, byanze, biba ngombwa ko amanuka muri equipe y'abadamu. Hari igitekerezo ko yakungiriza Family TV ariko byanze kubera ibyangombwa, kubera amalisanse byanze, byagoranye, biba ngombwa ko amanuka. Rayon Sport irimo amakuru menshi cyane, ariko inkuru itari nziza muri equipe ya Sport. Uwitwa Didier Taichi bari baramaze kumvikana minota 13 yamaze gusinyira equipe ya Polisi, byarangiye. Polisi yamuzamuriye umushahara, ubundi ahita asinya. So ngira ngo hari ibintu byinshi cyane nk'abakinyi muri iki cyumweru bagomba gusohoka. Hari ibintu byinshi cyane ngiye kuba nakomozaho byinshi ariko byinshi muri Rayon Sport. Niyo mpamvu muza ati reka mbanze mbanyuriremo. Twakomeje rero, kanda kuri subscribe. Kanda kuri subscribe. Nzi ko mfite abafana ba Rayon Sport benshi cyane bakanze kuri subscribe, nanabashimire, muri abantu b'abakapo cyane. Ariko uyu ni wundi mwanya mwiza. Abakunzi ba Sport nimugaragaze urukundo. Ejo bakoze inama yo kugira gute, yo kumenyesha abakozi igihe imyitozo izatangira n'iki. Reka dutangire. Ndimo natinda cyane, reka nangire. Equipe ya Sport yamaze kumenyesha abakinyi batatu abarimo Erenga Kanga ko bagomba gutandukana. Icyo wamenya kuri uyu mukinyi nuko uyu mukinyi ubuyobozi bwa Sport bwafashe umwanzuro ko niyanga gusesa amasezerano bazamuhemba adakinira equipe ya Sport. Undi mukinyi uri mu biganiro na Rayon Sport witwa Sanana Innocent. Rayon Sport kuganira na manager we kugira ngo basese amasezerano. Abakinyi arimo Adama Bakayoko akaba yarageze mu gihugu cya Mali, akaba yaragiye mu kiruhuko, yagiye gusura ababyeyi, amazeyo icyumweru. Ikindi nababwira nuko muri Rayon Sport
dukomeza amakuru yacu nkuko nababwiye aya Bongare Bitsa Rayon Sport yamubwiye ko agomba kuhagera tariki 23. Uyu mutoza agahita atangira ibiganiro bya nyuma na Rayon Sport. Hari ibyo bumvikanye, azaza aje gusinyira Rayon Sport imyaka 2 mu gihe baba bagize utebumvikanye ku kangahe bitarenze kwa mbere. Uyu mutoza zabageze mu Rwanda. Uwitwa Family TV nawe nabibabwiye ko bamukubise notification imubwira ko tariki 22 agomba kugira gute kuba yagaruka mu myitozo gukurikirana equipe akayishira ku murongo. Arumva ko ni ikintu cyiza. Ikindi bagahita tangira gushaka umutoza w'umunyarwanda bitarenze ku cyumweru. Rayon Sport ku makuru mfite nuko rwose umutoza w'umunyarwanda muri iki cyumweru turimo turi kuwa 3 bitarenze ku cyumweru umutoza w'umunyarwanda ashobora kuzaba yagize ute yabonetse. Umutoza w'umunyarwanda ashobora yabonetse. Azizi Basane uti bimeze bite? Azizi Basane ari guhereza Rayon Sport miliyoni 5 z'amanyarwanda. Rayon Sport yazanze. Rayon Sport gusaba miliyoni 8. Azizi Basane ubundi gatimuriza rizeta gatajya gushaka indi kipe ye. Ariko umwanzuro numvishe ubuyobozi bwa Sport bwafashe nuko niyanga kubahereza miliyoni 8 bazamureka akaza akajya gute akakoma muri equipe ya Rayon Sport. Biracyaraho Azizi Basane yabaye miliyoni 5 z'amanyarwanda. Rayon Sport avuga bati yaba ari amafaranga makeya kugiye kingana n'umwaka rusigaje muri equipe ya Sport. Uti bimeze bite Rayon Sport? Amafaranga ya Sport izakoresha kwitoma mu nyumve neza. Twagiye twumva ko Rayon Sport umukinnyi w'umunyarwanda itazarenza miliyoni 20, 15, 12, 18 nuko Rayon Sport igiye kugura. Rayon Sport bamaze gukora icyitwa overall baragira gute bakora imibare basanga ngo bazakoresha miliyoni 90 z'amanyarwanda ku isoko ry'igura n'igurisha haba hanze ndetse no mu Rwanda. Icyo nabashe kumenya nuko nibasoza kugura abakinnyi b'abanyarwanda bakabona mu bakinnyi bazava hanze amafaranga iri kuba makeya ngo nibwo bazajya gute bazakoma hani mafaranga gibuza akaba miliyoni 120 ubundi bakajya gute bagafunga isoko ry'igura n'igurisha. Rayon Sport amafaranga arava he bitarenze icyumweru. Rayon Sport irabara miliyoni 30 za Ombolenga Fitina. Izo ngizo bamaze kuzishira mu mibare. Rayon Sport naba hatari barabara miliyoni 60 Skol yabemereye igiye kubahereza ubundi bagahita bagira gute. Niyo mpamvu mubona Rayon Sport yikonje muri Miss konje kabisa. Niyo mpamvu nyine nta ibintu by'ubushyuhe biri muri equipe ya Rayon Sport. Ikindi uwitwa Wasiri yongeye amasezerano nimba nari nabivuze sinzi yangiye amasezerano y'imyaka 2 ku munsi w'ejo. Abakozi abaganga bongeye amasezerano ejo Rayon Sport abakozi besho bongeye amasezerano. Nizere ko Wasiri abakunzi ba Rayon Sport mu mwishimiye. Nizere ko mu mwishimiye cyane. Nibyo Rayon Sport tanze turebe ikipe izaza gukina na Rayon Sport. Uti bemeza bite? Nkuko nababwiye rwose Rayon Sport ni miliyoni 90 iramanukana ku isoko ubundi kagura abakinnyi b'abanyarwanda ku isoko ryo hanze kamanurayo abakinnyi nka 2 cyangwa 3 ubundi Faringanye akazaza mu kwezi kwa 9 nawe agira gute afatanya na bagenzi be. So ngira ngo reka turebe ngo equipe iraza mu Rwanda nihe. Ni ikipe Muhire Kevin yerekejemo Jamusi. Namenye ko iyi kipe kubera ko iri kwiyubaka iriko yageze kiyubaka iyi kipe ya Muhire Kevin kugira ngo na Muhire Kevin azagire gute azabe yaza gukina muri equipe yavuye muri Rayon Sport. Namenye ko gose ibiganiro birimo biragenda gake bareba ko ikipe yazaza gukina na Rayon Sport hano mu Rwanda mu kwezi kwa 7 hagati mu matariki baracyane gose. Ariko icyo namenye no gose nuko nagihindutse iyi kipe yita Jamusi iraza gukina na Murera kabisa. Aho ngaho mbanyajyamiye kabisa. Ikipe ya Murera kabisa. Imyitozo ya Murera iratangira ku munsi wo kwa mbere. Abakozi abaganga abawasiri
abatandukanye bose ku munsi w'ejo babamenyesheje ko imyitozo iri ku munsi wo kuwa mbere. Ubwo ni imyitozo nyine iratangira kuko umutoza araza muri weekend. Imyitozo ariko nyine irimo abakinnyi bake, abakinnyi nka 12 cyangwa 13, kuko abitwa ba Omar Nying, abitwa ba Youssou Diagne, abitwa ba Adama, abitwa ba Papley, abitwa ba Richard Ndayishimiye bagiye mu biruhuko, muri pre-season bagiye mu biruhuko nyine iwabo. Urumva hari abakinnyi bake hano mu Rwanda, abakinnyi bake ba Rayon Sport. Ubwo nibyo nababwira kuri Rayon Sport, nuko gahunda zimeze ku cyitwa transfer. Abakinnyi Rayon Sport biri gushaka mubaza. Ariko ikindi kintu amenye nuko rwose uwitwa umuzamu uyu muzamu wa Mukura Sebwato Nicolas koza muri Rayon Sport bitangiye kugira kantu kuza muri equipe ya Sport bitangiye kugenda gahoro gahoro. Rayon Sport twaje ku munsi w'ejo nibwo nabonye ko igitangaza makuru cy'inyarwanda cyavuze ko cyatangaza inkuru ko ari umukongomani ugiye kuza muri Rayon Sport w'umunyezamu. Namenye ko rwose witwa Sebwato ashobora kuba agiye kongera amasezerano muri Mukura nayo yakameje. Ubwo nibyo nababwira muri Rayon Sport. Mugire ibihe byiza cyane.